Ako nyumvira bano bakirisitu ndagaswa. Pirate, minisitiri wa magendu, umunyarwenya umaze kubaka izina bidasanzwe hano mu Rwanda bidasubirwaho. Ni umunyarwenya wa Gen-Z Comedy Show, ikigo tuzi kizi gusetsa abatari bake hano mu Rwanda. Kuri ubu ngubu iyo tuvuze Gen-Z Comedy Show, ndabizi neza uhita utekereza Pirate, minisitiri wa magendu. Ni umunyarwenya rwose ukunzwe bidasubirwaho ndetse ukunzwe n'abatari bake. Ariko se uretse kuba ari umunyarwenya, ubundi uyu ni muntu ki? Ni gute yisanze mu bintu byo gusetsa abantu ndetse akaba akunzwe bingana utya? Ese ubundi koko ibintu bye byose ni Pirate nk'uko tumuzi? Ahangaha wageze ni kuri Kadamu TV. Tugiye kugusasanurira buri byose ku byerekeranye n'uyu munyarwenya Pirate, minisitiri wa magendu. Niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri channel ya Kadamu TV, kora subscribe, like, share ndetse na comment, ubundi tujye tubana buri munsi. Naho ubundi igihe nitwa Journaliste Thierry, mbahaye ikaze. Amazina ye nyakuri ni Elize Ndimurukundo. Yavutse ku itariki 14 Gashyantare 2002. Amashuri y'abanza yayize i Kigali, dore ko ariho yavukiye. Gusa nyuma iwabo baje kwimukira i Musanze mu murenge wa Muko, aba ariho akomereza amashuri ye mu mwaka wa gatatu. Kuva mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye kugeza mu wa gatandatu, amashuri yayize ku Cyabagorora. Ageze mu mwaka wa gatanu nibwo yagize utya ajya kuri Energy Radio, ni radiyo ikorera mu karere ka Musanze aho ngaho nyine yari atuye, abasaba ko yifuza kuzaba umunyamakuru. Bamusabye kubanza kwiga, ubundi akazabikurikirana nyuma, dore ko icya mbere ari ishuri. Noneho reka turebe Pirate, minisitiri wa magendu mu rwenya. Pirate avuga ko akiri umunyeshuri yagiraga amagambo yo gutebya ndetse no gusetsa bikabije. Uyu munyarwenya kandi avuga ko yagendaga yita amazina abarimu bagiye batandukanye, harimo nk'uwo yise Bicanga benshi. Uyu yari umwarimu w'imibare wabigishaga. Uyu Pirate, minisitiri wa magendu, yagiraga agace kandi kitwa Amakuru ya Pirate muri club nyine yabarizwagamo ya Media Club. Aka gace kandi kabaga ari ako kuvuga nyine amakuru ya Pirate yiganjemo gusetsa, gushimisha abantu ndetse no kwitirira abantu nyine amazina nk'uko yabikoraga. Pirate kandi avuga ko agisoza umwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye yapplyinze kujya muri kaminuza, gusa ku bw'amahirwe make ntiyaza kujyayo. Ubwo nta kundi yari kubigenza, yahise ayoboka inzira y'icyaro, ubundi atangira guhinga. Avuga ko yafashaga ababyeyi guhinga imirima ndetse nawe akajya akora uturimo tugiye dutandukanye tumuhesha amafaranga, aho yagiye akora nk'ikiyede mu bigo bigiye bitandukanye. Pirate mu kazi ke yakoraga kagiye gatandukanye, igihe yatahaga abonye umwanya yaricaraga agakurikirana ibya Gen-Z Comedy, akabona abanyarwenya bari guperforminga nawe ibyo bakora yabishobora. Gusa ntiyari afite icyamuhuza na Mercy, ndavuga nyiri Gen-Z Comedy nyine. Gusa yatangiye gushakisha uburyo yazahura na Mercy nyine, cyangwa se akamuhamagara akaba yamugezaho igitekerezo cye. Ibi ngibi yarabitangiye. Pirate, minisitiri wa magendu, avuga ko yashatse nimero za Rigani kugira ngo ariwe umuhuza na Mercy. Ibi ngibi byarakunze rwose, avugana na Mercy, maze Mercy amusaba ko yaza i Kigali, ubundi akagaragaza impano nyine, nawe akaba mu banyamahirwe bakegukana kuba abakomediye ba Gen-Z Comedy. Yaje i Kigali nta tike afite imusubizayo, yibaza biramutse byanze aho yayikura cyangwa se uburyo yasubira iwabo. Yaraje akora performance ya mbere cyangwa se igitaramo cya mbere, ubundi abikora neza rwose, abantu baramukunda, bityo ahita ahakura n'ubwamamare. Mumuzi cyane muri joke zigiye zitandukanye, muramuzi cyane kandi nka muganga wa Pirate, padiri wa Pirate, ndetse no kuvuga amakuru ya Pirate ari nayo yamuzamuye cyane. Uretse kuba ari umunyarwenya kandi, Pirate uyu ni umuhanzi wo kuramya no guhimbaza Imana. Afite indirimbo zigiye zitandukanye kuri ubu ngubu, aho afite indirimbo ebyiri amaze gusohora, harimo iyitwa Abanyabwenge ndetse n'Inzira. Uretse izi ndirimbo kandi, avuga ko yenda gusohora n'izindi, dore ko agiye kubikora nk'umwuga. Izi ndirimbo zose wazisanga kuri YouTube channel ye yitwa Elize Ndi mu Rukundo. Ni n'aha ngaha dusubiye iki kiganiro cyacu. Ni ikiganiro cyarebaga ku makuru y'ingenzi ya Pirate, umunyarwenya ukomeye hano mu Rwanda muri Genesis Comedy. Tugushimira umwanya waduhaye tukareba n'iyi video irangiye. Niba utakanze subscribe, bikore kugira ngo tujye tubana buri munsi. Naho ubundi njye nitwa Journaliste Thierry. Hasta la vista.